Ya, reka dusome bibiri ijambo ry'Imana. Yego, abantu ba Indiana. Abantu ba Indiana. Muri aho. Indianapolis. Niho turi ubu nyine. Ubu niho duhagaze. Twasanze Indiana ari nini. Ni umuhana munini cyane. Nimba ari uko umuhana tuvuye mwiza. Hariya hakurya ya Arizona, niho twari tumaze nk'akangahe. Turabasuhuje mwese. Abantu ba Indiana. Abo tutabasha kubonana live. Indianapolis, abo tutabasha kubonana. Kubera Timukatugaye. impamvu z'umwanya, tuzasura abantu bose. Oya, ngo tugende twinjira inzu n'umuryango. Yewe, Indianapolis ni nini. Imyanya se yoboneka se? Amakanisa 7. Ama makanisa 9, 7. 7 ngaya hano. Amatorero 7. Nayanditse ga mu gitondo. Kugira ngo tutagira ayo dusiga. Indianapolis. Nariryo ryanyu ritangiye vuba naryo turarigera. Twarishize. Amakanisa yo turayasura, turagenda. Turayasura. Tubagera kuko mwese ariho muhuriye, niho tubasurira. Indiana. Ntabwo tuzabona umwanya wo kugenda twinjira muri buri rugo Oya ye. kubera impamvu z'umwanya. Reka dusome ibyanditswe, ni Yohana 3. No kuri kangahe? No kuri 6. Yohana 3 kuri 6. Yohana 3 kuri 6, reka ariho dusoma. Rambura igitabo witonze. Nutahabona, umugabo umwe yaravuze ngo iwe nguyu atari Zaburi, ngo ntaze amenya aho ashakira ikindi gitabo. Pingwa akunda Zaburi gusa, ngo n'ivyahishuwe. Ngo niho ngo azamenya gusa ngaho Zahishuwe biri. Nga biraheka ntawe utabizi. Kurana gushakira Yohana ariya Mu mashakiro. Mu mashakiro, ngo reka ngo ndebe aho ari. Ngo ni nimero ngo magana angahe ngo na mirongo. Muze musoma ibyanditswe, papa. Yohana 6. Yohana 6 no kuri 3 no kuri 6, haravuze ngo: Aho. Ikibyarwa Aho. n'umubiri Aho. naco ni umubiri. Aho. Virigile, n'ikibyarwa n'umwuka naco Ni uwundi, ni ni umwuka. Umwuka. Ikibyarwa n'umubiri Ni umubiri. Ni ukuvuga ngo ikibyagwa n'umubiri égale umubiri. Ikibyagwa n'umwuka. Vuga ngo égale. Umwuka. Ni umwuka. Noneho rero turaganira buke buke none. Twitonde. Hano Indiana gatwashitse. Twahakunze, mwadufashe neza Mwadufashe cyane. neza, mwatu. Umwami Yesu abagirire Abirite- neza. Kudufata Muzi neza gufata hano, kuduha abashitsi agatuti. neza ni ukumpa agatuti ga. Niko kumfata Niko neza. kumfataga neza. Ageza Jewe. ni kujya ko kurya Oya, inkoko se. turi Indianapolis. Burya inkoko umuntu yozi kubagira akagira gute Ariko ibibyibushe. Atagufashe Ariko neza. ataguhaye agatuti. Ataba Turashimira yagufashe abashumba neza. baduhaye agatuti Indiana. Ngaka hano polisi. Burya iyo umuntu aguhaye agatuti, aba yagufashe aba neza. yizeye neza ko ukabyaza umusaruro. Umusaruro ugenda neza. Ikibyagwa n'umwuka, Indiana. Naco ni umwuka. Ikibyarwa n'umubiri. Naco ni inguvu. Twari tuvuze ngo turaganira gahoro. Hey. Ni gute umuntu yoba umupasiteri? Umupatori. Ni gute yoba umukondigiteri? Ukaba umucuranzi. Ukaba umupiga keyboard, ngo ntimuzamutanga n'isadaka abacuranzi, abandi babe batanga. Abandi bose baratanze, we gusa guma Kuri clavier gusa buke buke. Gahoro gahoro. Turabahonyeje ko kavuye. Iyo période yo gutanga ikabivuyeho. Ni gute woba umuyobozi, umukozi w'Imana, naho uri umubiri? Icabyawe N'umubiri, ni umubiri. Ibuka uko wavutse wa. Hari ukubyagwa mu buzima busanzwe. Ukabyarwa ukagenda. Ukagera ku ngana nyine. Hakaba no kubyarwa mu buryo bw'umwuka, ukarerwa n'ijambo, ugakura, ukagera ku kigero kizima gishimwe na Kristo. Cya Kirisito. Hakaba n'uburyo bwo kwagura umurimo w'Imana, kubwira abapagani, bababwira Yesu Kirisito bakemera, ukababatiza, ukabarera, bagakura bakaba abantu bazima. Kugira ngo wumve neza. Aho. Tubanze duhagarare ku kubyarwa n'umubiri. Bene wanyu niwo bakunda. Apana umubiri wa Kristo. Ah, ah, uyu uyu nguyu w'ikinyamurenge. Uyu wanyu w'igikongomani. Aho. Ubene uyu wo guterura. Uyu nguyu wa jimu. Bibiliya yavuze muri Yohana 3 no kuri 6, havuze ngo ikibyarwa n'umubiri naco ni umubiri. Naco niwo. Naco ni umubiri. Ibuka ukuntu wavutse wa. Wabyawe gute? Wabyawe gute? Bimeze gute? Ikibyarwa n'umubiri Ni umubiri. naco ni umubiri. Ikarisa ryafungutse. Nyuma yo kufimana. Nyuma yo gufimana no kugwana na sensibilisation nyinshi. N'inama za famille. Iryo ni ikanisa ry'umubiri, ryabyawe n'umubiri. Niba ikanisa ryawe wararifunguye mwagwanye, wagiye usebanya. Mwatonganye. Mwatonganye. Watukanye. Mwakoze inama za famille nyinshi kugira ngo mubone uko murifungura. Inama za famille, ngo uyu nawe ngo turavukana, ngo nazi ngo uzosigara se. Umushitsi yageraho iwanyu aho ngaho, polisi, Indianapolis, mukama mwirukanka ngo yahageze. Ngo ntuzi ko uri umwishwa wacu. Uri umwishwa wacu, ngo so ngo Kurabyarikana mu twarabanye mubiri. ngo twarabanye ngo mu biraro. W'inganje. Ngo inganje sha, ngo Ngo twagiraga twarabanye. umuvurume. Iso ngo yari inshuti yanje, ngo none ngo ngwino, ngo mwe iryo kanisa. Ryabyawe n'umubiri. Ryabyawe n'umubiri. Naryo. Ryabyawe n'umubiri naryo. Ni umubiri, abariyoboye ni abanyamubiri. Nitwe twabivuze se? Ni ijambo ry'Imana. Ikibyarwa n'umubiri. Ikintu kizakwereka neza ko ikanisa ryanyu ryabyawe n'umubiri. Kinzanire hano. Ikizabikwereka neza, tuje kurebera mu mashakiro, Dushaka tuje gusoma abahanuzi. ibitabo n'abahanuzi. Ikizabikwereka, uzabirebere muri pasiteri wanyu, urebe ukuntu azakoreshwa n'umubiri. Ubirebe. Urebe ukuntu azakora sensibilisation. Urebe ukuntu biza bigenda. Oya, noneho reka kuja kure. Ibuka ukuntu yakuzanye. Ehe, naho naho ngaho. Ngaho ga niho uzarebe. Uzarebe ukuntu yagusansibilije. Ibuka ukuntu ibintu yakubwiye ngo yakwemereye. ngwino, ngo azakugira iki, ngo Ntiyakikugira. azaguha igiti, ngo amare ntiyakiguha. Ikibyarwa n'umubiri. Naco ni umubiri, naco ni umubiri. Ibuka ukuntu yari kubwira ngo uriya ngo ibazaza, ngo ni mubyara wabo, ngo baradusuzuguye, ngo kugeza ngo aho ngo bigenda gutya. Mu mubiri nyine niho baza basuzugurana. Aho ga ni mu mubiri, ni mu gikongomana. Ikibyarwa n'umubiri. Ngo ntibaza batwubaha, ngo ntibazaduha ngo twe ngo tubwirize. Hari uheruka kugenda hariya aho mperuka hano hirya, twababwiye aho tuvuye se? Twahababwiye. Ngo ntibazamutora ngo asenge. Ariko arihagarara aho ngaho. Ndahagaze. Niko wa ntibaza bagutora ngo usenge, ko biteye isoni. Ariko ndapfuye n'isoni pe. Kurambona. Ndapfuye n'isoni zawe. Ayi wewe. Ngo ntibazagutora ngo Dufite usenge. abagabo benshi babyawe n'umubiri, bagiye bava mu makanisa ngo ntibazabatora ngo basenge. Ayi wewe. Ukagenda ugafungura ibyawe nawe, ngo ntibagutoye, ikibyagwa n'umubiri. Naco ni umubiri. Naco Ya. Zamura ibiganza, zamura ibiganza, nubwo nubwo wavutse. Nubwo wavutse ukiri mu mubiri, ariko nta soni muza mubwira ko urava mu ikanisa ngo ngo ntibazagutora ngo usenge. Iwawe igituma utazusenga. Utazusengera mu wawe. Bibiliya mu wawe ivuga ureka gute? kugutora. Bibiliya ivuga ngo Utarava mu musenge. wawe, ngo umugore ntiyagutoye ngo usenge, ariko ikanisa ryagowe winjiranyemo ikintu c'umubiri. Cy'umubiri gusa. Bibiliya ivuga ngo musenge ubudasiba. None rero ubwo wowe batagutoye kwicara mu ikanisa, n'iyinga ubwo batagutoye ngo usengere ameza. Tumudasenga na kabiri. Urabona iyo nk'umunsi w'ameza, hari abagabo bari meni. Indianapolis muzamuyanywa ariko. Muzamu ameza iwanyu. Iyo muhe musengera ameza, burya abapasiteri bagenda bavuga ngo mwili wa Yesu, damu ya Yesu, mwili wa Yesu, damu ya Yesu. Ba bantu bake baba babaye basenga, ujye bagiye batora ngo runaka patori runaka, Gituma utazohaguruka muzehe wewe runaka ngo usenge. nasenge. Gituma utazohaguruka ngo usenge batagutoye bo kwicaza. Boya, uretse n'ico. Ibaye impamvu yukuye mu ikanisa. Uragiye. Urasohotse, uragiye. Ikibzagwa. Ikibzagwa n'umubiri. Naco ni ikindi kibiri. Naco ni igitipe c'umubiri. Caga ibihe basenga. Tumutazawunama ngo usenge. Nigisi tumutazawunama ngo usenge, ngo unamuke. Mpaka Bakugejeje. gusa bagutore, baguhe mikorofone. Bayikungute. Ubone kumenya ko wasenze. Iyo ngiyo impamvu igukure mu ikanisa ngo uragiye. Kibzagwa n'umubiri. Naco ni umubiri. Na gatanu, gituma utazusenga. Gituma utazusenga na kane. Na kane gusa, uri mu kazi, uri mu Kiriya cyumba c'amasengesho y'iwanyu uzi ukigeramwo? Ngo ntibazagutenga utora ngo usenge. Wogeramwo bakavuga ngo bagutoye aho iwawe mu cumba, uvuye ku gitanda cyawe ugatibuka, ugapfuka, mugasenga Imana, ukaririra Imana ya Isiraheli. Wovuga ngo yayi. Ko aho ntera isoni wa. Teye isoni. Icya kabiri, hari abaza bagenda ngo ntibabatoye ngo babwirize, ariko Mana. Ngo ntibaza bantora ngo mbwirize. Wabe ngo na service ngo yo mu mibyizi. Ngo yo mu mibyizi. Ngo ntibaza bantora. Ngo ntibaza baruha ngo bantora. Ubwirize bande? Wabanje ukibwiriza ko intambara ikomeye ari wowe. Ukwiriye kurwana nayo ari wowe. Urishoboye. Icya kabiri, ngo ntibazagutora ngo ubwirize bande? Ninde wokubuza kubwiriza hariya mu kabari? Muzamubwira ngo mwese muzakwigwa ku gatuti k'iwanyu, ngo ntibaguteye ngo ubwirize. Bigatuma ufungura ikanisa. Bigatuma ufungura ikanisa wewe ngo Wahamagara uragiye. abanyogosenge bari hano hanze. Kibzagwa n'umubiri. Naco ni umubiri. Kibzagwa. Ni Yohana 3. No kuri gatandatu. Reka kuja kure. Tuje kure nda. Ikibzagwa n'umubiri. Naco ni umubiri. Ikanisa ryanyu, turava hano kuri kano gatuti, Wamenye umenye ko ryabyawe ryavutse n'umubiri, ryabyawe n'umubiri cyangwa ryabyawe ryabyawe n'umwuka. N'umwuka. Simva hano utarabimenya wa. Ni wowe umbangura kuvana. Ni ubimenya umbwire mve hano, ariko utarabimenya ko ikanisa ryanyu. Turacari kumwe hano Indiana. Ndacahagaze hano iwanyu Indiana. Polisi. Yego, ongeraho polisi. Ijambo ryaka. Ya kabiri. Abantu ba hano Indiana polisi. Nimba warafunguye ikanisa kugira ngo wegeranye abakristo, ukomeze ubahugure, intego yawe ari ukugira gusa ngo ubwami bw'Imana ubone aho ububwirira, ubumbabumba abakristo abateragiye bose ubegeranye. Ubegeranye. Byabyawe n'umwuka. Nibiki kuraje inshinga? Ari ukugira ngo ari ugutangatanga abantu uhayifatikanya batarimbuka. n'Imana kugira ngo abantu batarimbuka, iryo torero ryawe. Byabyawe n'umwuka. Byabyawe n'umwuka. Ariko nimba uhaye ufa Imana ngo nibwo ufungura ikanisa, byabyawe n'umubiri. Ariko Kandi naryo tekereza ni inama umubiri. wakoze, tekereza utunama wakoresheje Ese wose uzikorana n'abandi kugira ngo ufungure ikanisa. Reba ukuntu wagiye usansibiliza, reba ukuntu wagiye winjira inzu n'umuryango, telefone. Gufungura ikanisa bazakora inama ya famille. Wewe ngo twebwe Aho. wino ngo baratujyamiye. Ninde wo kujyamira? Ngo none ikintu kikujyamiye ni umubiri. Umubiri ni Ni umubiri ukujyamiye, wawe ukujyamiye. icya kabiri kikujyamiye ni wowe. Burya utaratsinda umubiri wawe, Hano kuri Unity ntituzatwemera kujyamirwa, ntibibaho. Ntibizakunda. Umuntu aza yijyamira wenyine. Wenyine. Twasanze umuntu aza yiryamira, bigira byose uza witwaza ngo Ngo baranjyamiye, ngo umushumba ngo ntanyiyumvamo. ntazanyiyumvamo, ngo Ngo ndankunda. ngo aba yaransengeye. Wowe uza umwiyumvamo. Wewe uza umwiyumvamo, wewe uza wiyumvamo abaye barimbuka ko ari Umuntu ukorera Imana. w'umugabo, umugabo safunwa uza uva mu ikanisa ngo ntibagutoye ngo usenge. Indiana. Ngo ntibabe bagutora, ngo wowe ngo ntibazagutora ngo ubwirize. Ese twababwiye amakanisa Ariko uza abapagani bari hano hanze, amakanisa yanyu ni arindwi. Ah, barayibutse. Amatorero arindwi ari mu muganda kangana gutya. Kangana gutya. Kandi cyagiye gituma muyacamwo mwese uko nguko mungana, ngo Nibutse. ntibantoye gusa ngo nsenge. Nibutse umukozi w'Imana, ni umubishopu. Umubishopu. Aheruka kubwiriza ahantu narindi. Hazane hano twumva ayo makuru. Abwiriza ari amatorero arindwi Yohana yandikiye. Yari amatorero arindwi. Amakanisa arindwi nk'ayaha iwanyu. Uzi ko ari bira neza. Ndishimye Imana kandi. umugisha bitangaje. Uwo mubishopu yaravuze ngo muri ayo makanisa arindwi, atanu muri yo Yohana yarayanenze. Yazaga yabwira ngo 1 2 3 4 5. Uza wibwira ngo kuri muzima, ngo ariko utari muzima, urukundo warapfuye. rwawe ngo rwarashize. Rwarashize. N'ibindi byinshi ubisome hariya mu Amakanisa byahishuwe. yanyu arindwi. Yohani we muri arindwi, Muri aya arindwi, atanu yose ngo yacishijemo umusitari, abiri gusa niyo yasanze ngo niyo yashimye, niyo aravuga ngo yashimye. Naho mwebwe yari aho iwanyu Indiana. Ari namwe mufite arindwi nk'ayajya arindwi nyine yo muri yo mu byahishuwe. Yo mu byahishuwe. Uwozana itoroshi nk'ijya ya Yohana akayacishamo, akaza agenda yatunga gutya akayacishamo. Hoko kangahe? Ko Ariya mugeze muri yandi, ko mugeze muri arindwi. Ariya atanu Yohana yagaye ni ikibyagwa n'umubiri. Ni amakanisa yari yarabyawe n'umubiri. Aya abiri gusa niyo yabyawe n'umwuka. None muri aya arindwi y'iwanyu namwe nimuze dufatikanye gukora ziyara. Ehe, duhere kuri ririya ry'iwanyu. Duhere kuri ririya ry'iwanyu turebe ayabyawe n'umwuka n'ayabyawe n'ayabyawe n'umubiri. N'umubiri. Nimba y'ico gihe arindwi, atanu kuri Niba arindwi. yari atanu bagakuramo abiri gusa, yari Yari arindwi bagakuramo abiri, Aho. kurabona ko aha iwanyu twokuramo angahe? Indianapolis. Ariko noneho ndaheje, ni ukuri kose. Ikibyarwa n'umubiri. Naco n'umubiri. Wagize ngo ubwo wafunguye ikanisa se ngo ntiwabyaye n'umubiri, woga mukabyagwa woba warabyaye n'umubiri kandi uri revera, uri na bishope. Hari ico Imana ikugaye. Hari Ariko n'abandi. hari ico nkunenga. Nayo ayo gani muri arya atanu. Ajya atanu, bantu bagifa Imana mu makanisa? Tugana ku musozo wa mbere. Zana umusozo hano. Mugende mwitunga itoroshi mwenyine. Mufate itoroshi mwitunge mu mitima no mu bitekerezo byanyu. Murebe ko mutabyawe n'umubiri. Nusanga warabyawe n'umubiri, wihane. Ushaka umuntu ukubyara mu mwuka. Ube mu mwuka, kuko Imana n'abayikorera bose ni umwuka. Umusozo wa kabiri wuzana hano. Umusozo wa kabiri, genda ufate itorero ryawe urebe ukuntu ryavutse, uryitegereze, urinyeganyeze, nusanga ari ihuri. Urabimenya nawe. Urabimenya. Urabiyoberwa se? Nawe. Urabiyoberwa se? Dufite Habe namwe ubwenge mwa se? bakristo mwe muri Namwe cuguterera murabizi. ryanyu. Rirajyanye, murinyeganyeze gutya, nimusanga ridashitse. Muri kubite hasi, musubire muri ririya ryanyu. Ryabyawe Ashobora n'umwuka. kuba ari arindwi aho ngaho Indianapolis, ariko atanu atujuje ubuziranenge. Cyangwa atandatu. Musubire muri abiri cyangwa musubire muri rimwe. Woza utega indege ukaja gusengera mu ikanisa rimwe ryabyawe n'umwuka. Aho Biruta kuba. Gutega aho hafi, utega uba aho hafi. Ariko mu byabyawe Ariko mu n'umubiri. byabyawe n'umubiri. Kuko ibyagwa n'umubiri. Naco aba ari umubiri, ari Nurishikamwo ari nurishikamwo ryarabyaye n'umubiri, nawe rikaba rirakubyaye, nawe uzaba ubaye Nawe umubiri uzaba ubaye nkaryo. umunyamubiri rero nkaryo. Indianapolis, Umwami Yesu abiteho. Abagirire neza. Turabakunda. Amakanisa arindwi si ikibazo. Ikibazo ni Ikibazo uburyo nese ni Yabyawe gute? amanyamubiri. Cyangwa ni Ni amanyamwuka. amanyamwuka. Ni ibyo Naho bibazo. soma iki gitabo, uramenya amakanisa y'iwanyu uko ahagaze. Nashaka bicumi. Data wo mu ijuru abagirire neza. Abantu ba Indianapolis, mukomeze mugire ubumwe.